Ba mwiza nshuti bavandimwe, nizere ko mumeze neza cyane, mwe mudahwema kugenda mudukurikira. Dutse wishima no kuba warakanze subscribe. Nimba uzi ko utarakora, nicyo gihe nako kanya kugira ngo ukande subscribe, ubundi tujye tugenda twibanira neza cyane gatanu kuri kagenzi kako. Nk'uko mubibona rero, turi live mu Nzove ku kibuga cy'imyitozo. Kipe ya Rayon Sport akaba ari ekipe irimo iritegura umukino ukomeye, match capitale ugomba kuba ku munsi wo ku cyumweru. Rwose umukino ukomeye cyane ku itariki 22 z'ukwezi kwa 11 2025 kuri Kigali Pele Stadium, umukino ikipe ya Rayon Sport izaba yakiyemo AS do Kigali, ino ekipe y'abanyamujyi. Rwose urumva yuko ibintu bizaba bikomeye cyane. Ubona rero ko ikipe ya Rayon Sport ngo fanganya rwose ameze neza cyane, akaba ahagaze neza cyane rwose. Ndetse habyutse haramuka amakuru yuko agomba kuzaba akina match izahuza ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya AS Kigali. Asumani Ndikumana nawe ngira ngo murimo muramubona, ameze neza cyane, nubwo ubona nyine akaboko uburyo agatwayemo namwe murimo murabyibonera. Ubona yuko we rwose akaboko kataramera neza cyane, ariko nawe arahari rwose, arimo aragenda akora imyitozo ameze neza cyane. Faranganya no wambaye umutuku. Ngira ngo rero aho hepfo urabona yuko hariyo abasore bagiye batandukanye. Uwo uri ruguru bamwita Ishimwe Fiston, watatse baro bamwita Iradukunda Pascal, hepfo ye hari Rushema Chris, Abdalaziz Habyarimana dukunze kwita Rivardo, ndetse n'uwitwa Niyonzima Olivier Sef, Nshimiyimana Fabrice, ndetse n'uwitwa Tony Kitsoga, nibo bari hepfo. Tutibagiwe n'uwitwa Aziz Basane Kuranya, nibo bari ku ruhande rwo hepfo. Abasore b'ikipe ya Rayon Sport rwose ubona yuko bari tayari, bafite morali iri hejuru cyane, barimo bagenda bakora imyitozo ameze neza cyane. Uwo mutoza bamwita Arona Feruze, nangira ngo murimo murabona yuko ameze neza cyane. Hanyuma wareba ruguru rero ukabona yuko ari abasore bagiye batandukanye. Ndimo ndamubona Emery Bayisenge, ndimo ndamubona witwa Nshimiyimana Emmanuel dukunze kwita Kabange, rwose uherutse gutera ivi. Urumva yuko rero yamaze kuba umuntu mukuru rwose, mu minsi mike azaba adutamo agafanta tukinywera, ibintu bikagenda neza cyane. Ni nako mbona hari uwitwa Adama Bagayogo, niko ndimo ndamubona uwo Cindy Paul Jesus, ndimo ndamubona uwitwa Isudiyanyi, ndimo ndamubona uwitwa Umusore Prince, ndimo ndamubona Narindwa Aimable, ndimo ndamubona Ganijuru Eri, ndimo ndamubona Eric. Ubwo urumva yuko rero abasore ngabo. Ni nako mbona abazamu bahari ari batatu, bamwita Pavard Nzira, bamwita Mugisha Yves, ndetse n'uwitwa Idrissa Kuyate. Byumvikana neza yuko abakinnyi tutarimo turabona, cyangwa se ushobora kwibaza ukibaza uti: "Ese ninde udahari, ninde udahari?" Umukinnyi wa mbere ugomba kumenya yuko atari muri kino kibuga kandi asanzwe amenyerewe ni uwitwa Bigirimana Abedi. Abedi Bigirimana rero wari uri mu ikipe y'igihugu y'u Burundi Inamba mu Rugamba, ndabona atarabasha kujoininga bagenzi be kubera yuko mu myitozo y'uno munsi ntabwo yabashije kugaragara, ariko abandi bakinnyi bo urabona yuko bahari kandi bameze neza cyane rwose. Ubwo rero ikipe ya Sport ikaba irimo iritegura umukino ukomeye cyane, ariko ndimo ndareba neza no mu mazina nababwiye, mu nazina mwigeze mwumva mvugamo Tambwe Gloire, uyu nawe akaba ari undi Murundi. Ubwo byumvikana neza yuko abo Barundi babiri nabo ndabasha kubona. Reka ndebe neza, ariko rwose uwitwa Tambwe n'uwitwa Bigirimana Abedi nibo basore rwose batarimo bagaragara mu myitozo ya Rayon Sport y'uyu munsi. Ubona yuko rwose ibintu bitoroshye cyane. Arona Feruze nawe abagenda babwira ati: "Mukore ibi, mukore ibi, mukore ibi." Uyu mutoza w'umusigire w'ikipe ya Rayon Sport, nyuma y'uko ikipe ya Sport yamaze ndetse kuba itandukana n'uwitwa Afahami ya Rotifi, tutibagiwe ndetse n'uwitwa Azuzu Rotifi, ariko ikipe ya Sport ikaba itarafata umwanzuro cyangwa se icyemezo cyo kuba yazana undi mutoza. Ubwo rero byumvikana neza yuko Aruna Feruze niwe ugomba kuba agumana ino ekipe. Tambwe Gloire ndetse n'uwitwa Bigirimana Abedi nibo basore batari mu myitozo y'uno munsi. Imyitozo ya none ku itariki 18 z'ukwezi kwa 11 2025, ekipa ya Sport irimo yiteguramo AS Kigali, umukino uzaba ukomeye cyane mw'abantu mwe. Hehe, ino weekend araza kuba ari umuriro, ino weekend araza kuba ari umuriro. Turahera ku wa gatanu, Gasogi United n'ikipe ya Kiyovu Sport urucaca. Kenisa agira ati: "Rwose mutabaruka, mutabaruka, Kiyovu ni insinda uzahita uba perezida." Ibintu bizaba bikomeye cyane rero ku uyu mukino uzahuza ikipe ya Gasogi n'ikipe ya Kiyovu Sport ku munsi wa gatanu. Ku wa gatandatu tuzaba twerekeje mu karere ka Musanze kuri stade Ubworoherane, ikipe ya APR ndetse n'ikipe ya Musanze. Hanyuma ku munsi wo ku cyumweru kuri Kigali Pele Stadium, AS Kigali n'ikipe ya AS Kigali n'ikipe ya Rayon Sport ntazaba ari umukino ukomeye, ariko n'andi makipe azagenda akina. Ikipe ya Mukura ikina na AS Muhanga, Muhanga y'iwacu rwose mbona bikomeje kugenda bigorana, agenda itakaza amanota, ariko ntawamenya wabona igiye kuzukira kuri Mukura igatangira ikubita ikipe ikaba izaba yaguma mu cyiciro cya mbere, dore ko imaze gutsinda umukino umwe wonyine yatsinzemo ikipe ya Bugesera.